Esunashimwe. Alleluia. Zamuri ibiganza bari hano Nyarugenge twongere turamukanye mu izina rya Yesu Kristo Yesu ashimwe cyane. Dusuhuje n'abadukurikiye mu buryo bw'iyakure namwe Imana ibaho umugisha kuba mwatanze umwanya wanyu kugira ngo muri uyu mwanya tuganire ijambo ry'Imana. Mfite ubutumwa bwiza bumaze iminsi mfite nabo nabuganirije ariko ndagira ngo namwe tubusangire muri uyu mwanya. Shaka kukubwira ko Imana ikigufitiye andi mahirwe. Haleluya. Imana iracyagufitiye andi mahirwe. Turasoma ijambo ryayo mu gitabo cyo kuva ibice 34. Dusome duhereye ku murongo wa mbere turibuze kwifashisha n'indi mirongo ariko muri aka kanya reka tube dusomye mu gitabo cyo kuva muri Bibiliya zimwe bayita iyimuka Misiri cyangwa se kuvayo biterwa na Bibiliya abantu bafite ni Exode bice 34 murongo wa mbere turasoma tugere ku murongo wa 8 dusimbuke dusome n'uwa 28 kadusome iri jambo. Uwiteka abwira Mose ati wibarize ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere nanjye ndandika kuri ibyo bisate amagambo yari ku bya mbere wamennye. Ejo mu gitondo uzabe witeguye uzamuke umusozi wa Sinayi mu gitondo umpagararire imbere ku mutwe wawo. Ntihazagira uwo muzamukana, ntihazaboneke umuntu kuri uwo musozi wose, imikumbi n'amashyo bye kurisha imbere yawo. Mose abaza ibisate by'amabuye bibiri bisa n'ibya mbere azinduka kare mu gitondo azamuka umusozi wa Sinayi uko Uwiteka yamutegetse afashe mu maboko bya bisate by'amabuye byombi. Uwiteka amanukira muri cya gicu ahagarara nayo nawe yivuga mu izina ko ari Uwiteka. Uwiteka anyura imbere ye arivuga ati Uwiteka Uwiteka Imana y'ibambe n'imbabazi itinda kurakara ifite kugira neza kwinshi n'umurava mwinshi igumanira abantu imbabazi ikageza kubise kubuzukuruza babo b'ibihe igihumbi ibababarira gukiranirwa n'ibicumuro n'ibyaha ntitsindishiriza na hato abo gutsindwa ihora abana gukiranirwa kwa basi ikageza kubuzukuru n'abuzukuruza n'ubuvivi. Mose yihuta gucuri ku mutwe yunamye yikubita hasi. Reka dusimbuke dusome umurongo wa 28 uwo murongo uravuga ngo amara nayo n'Uwiteka iminsi 40 n'amajoro 40 atarya umutsima atanywa amazi. Uwiteka yandika kuri bya bisate by'amabuye amagambo y'isezerano niyo y'amategeko ko ari 10. Nimunyemerere dusome no mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Mariko turasoma ibice 16 murongo wa 7. Mariko ibice 16 murongo wa 7 tuhasome hanyuma tuganire kuri aya magambo nandi tuza kugenda twifashisha. Mariko ibice 16 murongo wa 7 haravuga ngo nimugende mubwira abigishwa be na Petero muti arababanziriza kujya Galilaya iyo niho muzamubonera nkuko yababwiye Imana ishimwe. Haleluya. Nimugende mubwira abigishwa be na Petero mutarababanziriza kujya Galilaya iyo niho muzamubonera nkuko yababwiye Imana yacu ihabwa icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Abamenyereye Nyarugenge n'abaje ari ubwa mbere Yesu nashimwe. Nejejwe no kuganira namwe ijambo ry'Imana ryiyongera ku yandi mwumvise no ku cyumweru gishize twumvise andi. Imana yacu itugirire neza. Twaganiriwe ku ijambo rivuga ngo kugira undi mutima. Se murabyibuka. Cyumweru gishize ngira ngo niryo jambo twaganire cyangwa ni cyakibanjirije birashoboka. Ndagira ngo nkuko nari mbivuze
Ubwire ko ubutumwa muri mfite muri uyu mwanya ari ubukubwira ko Imana ikigufitiye andi mahirwe. Aho dusomye mu gitabo cyo kuva haratubwiye ngo Uwiteka abwira Mose ati wibarize ibisate bibiri by'amabuye bisa na bya bindi bya mbere wamennye. Mose ngo ibya mbere yari yarabimennye. Bya mbere Mose yarabimennye. Kandi ibyo yamennye siwe wari wabibaje. Yari yabihawe Imana yamubwiye ngo uzamuke umusozi wa Sinayi unsange aho ndi, uwo musozi ntihagire amatungo awurishaho ndetse ushyireho n'urugabano aho abantu batagomba kurenga hanyuma uze tuganire. Ni ikiganiro kirekire gihera mu bice 19 by'iki gitabo cyo kuva kikaza kikagera mu bice 31. Ni ikiganiro kirekire umukozi w'Imana yagiranye n'Imana nk'uko nawe ufite ibyo waganiriye n'Imana. Umuntu abantu basenga bajya bagirana ibihe n'Imana. Ajyayo rero Uwiteka aganira nawe amuhera y'amategeko, baganira byinshi, amubwira uko azaza akayobora ubwoko bw'Imana. Bahaganiriye ibintu byinshi, usomye nagerageje kuhasoma nsanga harimo ibintu byinshi cyane. Harimo amategeko arenze ya yandi 10. Kuko harimo n'amategeko y'imibandire y'abantu n'abandi. Yagombaga kugenga uwo muryango w'Imana muri buriya butayu. Ariko ayo mategeko nubwo yari menshi, Uwiteka atoranyamo 10 ayamwandikira ku bisate by'amabuye arabimuha, aramubwira ati Mose umanuke ujye kureba buriya bwoko, aya mategeko nkuhayo yabasomere, hanyuma azagufasha kubayobora. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Y'umuntu ari hamwe n'Imana, Imana iganira nawe, Imana imuha ibimureba ariko ishobora no kumuha n'ibimureba we n'abandi. Icyo gihe Mose Imana yamuhaye amategeko yo kumufasha kuyobora bariya abantu muri rwa rugendo bari bafite. Rwanabaye n'urugendo rurerure, muri abasomyi ba Bibiliya ibyo ni inkuru ntashaka kuza gutindaho. Kandi avayo atazanye amategeko gusa, ahubwo ngo yajyaga ava kuri uwo musozi ngo akayangana mu maso asa neza afite ubwiza bw'Imana. Haleluya. Y'umuntu avuye yo nyine aza ari uko asa, aza asa neza, aza amerewe neza, aza afite amakuru yizewe, amakuru yamufasha agafasha n'abandi mu rugendo. Hari abaheruka yari ku bundi ntimuzamura ibiganza ariko ndimo kubakumbuza kujyayo. Aho ngaho nyine Imana ivuga ngo uzamuke uze duhure. Yesu ashimwe cyane. Biravuna ariko kujyayo ni sawa, biraryoha, haba amakuru meza yizewe, amakuru aruta andi yose. Muririmbyi yafashijwe nayo aravuga ngo nkunda kumva ayo makuru. Duhereze Yesu icyubahiro. Haleluya. Yaravuze ngo nkunda kumva amakuru yo mu murwa. Ayo makuru nkunda kuyumva. Iyo umuntu agize amahirwe akayumva, Yesu ashimwe. Ayo makuru ni meza cyane. Yaravuze ngo nkunda kumva ayo makuru. Niyo mpamvu iyo Mose bamubwiraga bati zamuka uze twongere tuganire, yarazamukaga. Dawidi we baramubwiye bati tujye mu nzu y'Imana, arabyandika aravuga ngo naranezerewe. Yesu ashimwe. Bamubwiye ngo bajye mu nzu y'Imana, aza no kubivuga atanga ubuhamya, aravuga ngo nanahitamo guhagarara n'inyuma hariya ku ihema, inyuma ku muryango, ariko nkajya nkurura amakuru y'ibiri mu kuvugirwa imbere mu ihema. Nubwo naba mpagaze inyuma hariya ariko mfite ayo makuru, ibirimo kuhaganirirwa mbyumva. Dawidi yaravuze ngo ibyo nafashwa. Yesu ashimwe cyane. Twikujya tuza mu nzu y'Imana tunezerewe twishimye. Ajyayo rero muri icyo kiganiro baraganira, Uwiteka amubwira ibyo yamubwiraga, yamubwiye ibintu byiza byinshi bitureba. Narasomye ndatangara. Hari naho usanga yaramubwiye ati kandi umbwirire abantu nusubirayo ngo ntihakagire uza mu nzu yanjye ubusa. Uzabisoma birimo. Harimo iby'imibandire, harimo ibyo gushyingirwa, harimo ibyo kugurizanya, harimo ibijyanye na ekonomi, harimo ibijyanye na sosiyoloji, harimo ibintu byinshi, kuko Imana idufitiye amakuru meza yadufasha no mu mibereho isanzwe. Mose rero avuye kuri uwo musozi, Bibiliya irakomeza ikaduha amakuru
Nguite karamubwira tariko reka nkubwira ibyabaye pfiriya mu gihe twaganiraga. Burya nubwo niyo twagiye yo ntabwo ubuzima mu isi buba bwahagaze. Ubuzima mu Isiraeli hasi bwari bwakomeje ariko ngo Mose yaratinze yatindanye n'Imana abo yasize ngo bamusigarireho ngo abantu barabananira. Abantu tujya tunanirana kandi bibaho. Abantu se ntimubazi nitwizi. Ngo bananira Aroni wari wabasigaranye. Bantu bamunaniye ngo baranamubwira bati rero dufite ibitekerezo. Burya nabananiranye bafite ibitekerezo. Byabo nyine by'abananiranye. Baramubwira bati dufite igitekerezo twaguha. Mose wa muntu w'Imana twamubuze. Iyo yagiye yaratubwiye ariko yaratinze. Turabaho tudasenga. Aho twabaga ko twabonaga basenga gutya. Ngo bamuproposa rero bamusaba bamugira inama bati uraturemera Imana isa n'izo twabonaga mu Egiputa. Hanyuma ngo bamurusha ijwi arabibemerera arabikora Mose ari ku musozi ariko Imana iramubwira iti ihute. Ihuta nayo mategeko bayobye. Genda ubambwirire ko ari njye Mana yo gusengwa yonyine ntabangikanywa n'ibindi yari yabimwandikiye. Ihute ihute. Mose ngo araza ngo agiye kuhagera yumva ngo urusaku ngo rumeze nk'abari mu ntambara. Hanyuma araza uko abegera ngo asanga abantu babaye abantu nyine abantu bajya baba abantu. Mose biramunanira kwihangana. Ya mabuye y'abandi mabuye yande y'abandi abarayamena kwa yamennye se arabayoboresha iki ngo barayamennye. Ndashaka kubwira abanyamasengesho ko umuntu ashobora kuva mu masengesho y'iminsi ntavuze umubare ariko ataba amaso iby'abandi akabimena. Abantu bajya babimena bavuye mu masengesho bikameneka bikamere kugasitara ku isorori wakundaga bamennye bikamere kugasitara kuri televiziyo rusanze ba telekomande bayimennye bikameneka. Hari ibintu byinshi bishobora kumena bishobora gutuma uvuyeyo amena ibyo Uwiteka yari yamuhaye yarabimennye. Kuko kuva mu masengesho ntabwo bivuze ngo wabaye uw'ijuru byarangiye. Muziko Yesu yashoje amasengesho y'iminsi 40 n'amajoro 40 naratangaye. Ngo akiyavamo haje Satani. Mwaramutse. Abandi badukurikiye ari kumanywa namwe turabasuhuje tugira tuti mwiriwe. Niba Yesu yaravuye mu masengesho hakahita haza Satani. Niyo yahisiza ngiza kumuganiriza abamarayika baje nyuma. Ariko amaze kuyitsindisha ijambo. Ugira ngo Satani yahangaye Yesu yavuyemo ni wowe yatinya ngo urayikangisha kuvuye mu yingahe nta muntu umubare wayo navuze. Amabuye arayamena ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi n'urukundo aho twasomye ngo irongera imutuma iramubwira iti Mose hari ibintu byanjye wamennye. Iramubwira iti warabimennye. Hari ibintu byanjye wamennye kandi nene nabiguhereye kugira ngo bigire umumaro ariko kuko nkigukunda ungira uzamuke umusozi tuyihereze icyubahiro. Haleluya. Nawe byaramenetse ariko umva itangazo ry'uyu munsi n'amahirwe ya kabiri ungira uzamuke umusozi. Iramubwira iti zamuka umusozi Mose. Ko twasomye ko havuga ariko imubwira ko yabimennye. Niyo yabimubwiye aramubwiye ngo Mose urabaza ibisate bibiri by'amabuye bisa na bya bindi bya mbere wamennye. Attention bakozi b'Imana ndashaka kubabwira ko niba Imana igushyize mu biganza ibintu byayo be careful itonde igengesere. Nasanze muri iri torero baririmba ngo genda witonze utwaye amabanga y'Imana ntabwo nkibumva iyo ndirimba ariko nigeze kuyumva ngo genda witonze utwaye amabanga y'Imana sanze babiririmba aho nazi
turacyasabwa kwitonda kugira ngo bitameneka utarabimena turamubwiye ngo niyitonde bitameneka uwo byamenetse itangazo riravuze ngo witegure ejo mu gitondo wongere uzamuke kuko araho mwahuriraga kandi urahazi haleluya bitangazo ry'Imana ariko ukuntu ari ryiza ntabwo ari ugupfa kujya kureba Imana iravuze ngo Mose witegure kuko iziko Mose azikwitegura nitubizi subundi witegure nta muntu ujya kureba Imana atiteguye cyakora uwaje utiteguye nabwo ukahagera nabyo turi bubigarukeho ubwo haba hari undi mugambi Imana igufiteho nabyo ni byiza ariko ku muntu uziranye nayo ku muntu wigeze kuzamuka ku muntu wigeze gutaramana nayo ku muntu wigeze kubana nayo ku musozi ahantu mu cyumba cy'amasengesho mu rusengero mwitsinda rinini cyangwa ritoya akagira ibyago mu nzira bikameneka akagera mu bantu bantu bakamumaramo imbaraga bikameneka kugira ngo s'abantu ntibazimumazemo icyo gihe bigisha amashyengo bajya bavuga ngo sha ngumene yamavuta abona aba amashyengo hari igihe umuntu abavuyeyo yabizanye abifite witeka yabyanditse mu mutima birimo icyo gihe yari yabyanditse ku mabuye abiri ngo yari yanditseho imbere n'inyuma recto verso ko bibiri yivuga ukaza wabizanye neza neza ariko wagera mu bantu kuko mutajyanye ugasanga hari ukundi babaye warangara bakabikumaraho ukabimena ugasigara nyine usa naho utasenze kandi wari waragiyeyo ibyo bibaho ntabwo ari iby'ico gihe gusa n'uyu munsi biriho uhura n'umuntu ukavuga uti uyu muntu ko yigeze asenga uyu muntu ko yigeze abana n'Imana uyu muntu ko yatindanye nayo uyu muntu ko tumuzi yabaye iki muri iyi minsi yabaye iki question mark uyu muntu w'Imana yabaye iki byaramenetse ariko uyu munsi turimo gutangariza uwo byamenekanye ngo witeka aravuze ngo ongera ubaze amabuye asa na ya yandi ongera ufate ibihe nk'ibyo wari wafashe cyagiye haleluya ongera ufate ibihe nk'ibyo wari wafashe cyagiye igihe iguha za mpano igihe kubatiza mu mwuka wera igihe kuganiriza igihe guha ya masezerano igihe kubwira bya bindi ongera ufate ibihe nk'ibya cyagiye witegure yarambwiye ngo witegure hanyuma wongere ejo mu gitondo ramubwiye kandi hari umuririmbyi nabwo ari uwo mu gitabo dukoresha hano we yaravuze ngo nturare utabivuze noneho rero Uwiteka nawe yaravuze ati witegure ejo n'ejo n'ejo ejo ntabwo ari ejo bundi uzongera uzamuke uyu musozi witegure ariko ndimo kubwira abantu byamenetse ngo mwitegure mwongere ejo muzamuke witeka ravuga ngo n'ukuri n'uzu uzahansanga haleluya yaravuze ngo wowe ejo uzaze uzanye ibyo bisate wabaje ariko bisa n'ibya mbere haleluya birasa n'ibya mbere ugomba kuzana ibisa n'ibya mbere ntabwo uzi uko wajyaga ujya imbere y'Imana se urongera ujyeyo kwa kundi urongera ujyeyo wihane kwa kundi wihanaga urongera ujyeyo uce bugufi kwa kundi wacaga bugufi urongera ujyeyo wibwira uti ni jyewe hanyuma iramubwira ngo uzaza nanjye nandikeho haleluya Yesu ashimwe cyane uzaza nanjye nandikeho nuko usubiyeyo yakongera ikandikaho usubiyeyo ubyemeye ugasubirayo aho waganiriye n'Imana aho wataramiraga Imana usubiyeyo iravuze ngo nakwandikaho hari ibintu byakuvuyemo yakongera ikandika muri wowe hari indirimbo wumvaga zitakimanuka ariko usubiyeyo zakongera zikaza haleluya wongeye ugasoma ijambo ry'Imana wafashwa kuko riracyafasha benshi ntabwo ryakayutse Imana yacu iracyatanga amasezerano n'uyu munsi irimo kuyatanga ariko birasaba kujyayo ukagenda witonze ukagenda witeguye kandi ukagenda wenyine yaramubwiye ngo uzaze wenyine
bantu bakunze muri iki ngo haje n'abakomisiyoneri bo gusengera abantu jayo jayo wowe wabimenye witayo ngo mujye munyingingira ariko barakwingingira kukiriho wakuyingingiye rwenya abantu bamwe bavuga ngo umuntu yabwiye ndati maze uzangire yo kuri ya misozi nyine muziko hari namazina yayo inaha mu Rwanda hey undati ndajayo ati ni ibyifuzo nibingashye arabyandika muri agenda nk'iyi mfita atejo ndazamuka rwose ati nzaza nkubwira uko witeka mwiye bukeye ubanza gora muhaye nitike bukeye ngo bahurira hano muri quartier Mateus hatembera tari kosha ntwari sanse kuburiyo undati nyine nzaba njayo ariko se wowe ntureba iyi mibereho igireyo ngo uzaze uzagira uwo muzana uze nzongera nandikeho imana idusure cyane Mose arazamuka reka mbabwire bwoko bw'imana kumva ijwi ry'imana ni kimwe kumvira ni ikindi yaramubwiye ngo warabimenye ntacyo nagutwaye ariko nkuhaye andi mahirwe ubaze hanyuma ejo uzaze mani shimwe Mose yaragiye agezeyo vigitaramo nanone cy'Uwiteka icyo nkikundira ntabwo imana data wa twese umwana n'umwuka wera ntabwo imana yakora ikosa ryo kugira ibyo guhita banje kukwibwira yarabanje ramubwira tumva Mose ngo Uwiteka arivuga Uwiteka arivuga ati ndi imana y'imbabazi ndi imana y'ibambi ndi imana igambiriye kubagirira neza itinda kurakara ariko wumve ko igina rakara ariko bigatinda ayo makuru nayo ukwiye kuyamenya kuko arizewe hari abantu bari kwigisha ko imana itagira rakara irarakara yarabivuze biranditse noir sur blanc hari abarimo kwigisha kwidahana ko itazanahana ni ukuri zahana kona ko nukundi kuri kwabera ariko ntabwo ari byishyize imbere ayo makuru ni meza cyane imana ntishyize imbere guhana ishyize imbere guhanura iraduhana iraduhanura itugira inama kuko itanezezwa yabwiye Ezekiyeli ngo sinakwishimira ko umunyabyaha apfa ngo cyokora bamuburiye ntiyihana azapfa bamuburiye ntiyihana azapfa ariko si cyo imana ntabwo ishaka ko abantu bapfa baguye no mu byaha cyakora ishaka ko bihana bakamenya ukuri iramwibwira rero nusubira izakwibwira uzasanga iki kubwira ko ari imana yera nusubirayo itangazo rya mbere ntabwo izahera kukuvuga ngo warabimenye ntabwo izahera kukuvuga ngo ibiki izakubwira iti ndakera ndacyari imana yera buryo birimo ikubwira iti rero kugira ngo tuganire kugira ngo iyi mishyikirano yongereze kugenda neza nakubwira ko njyewe nkiri uwera none amakuru yawe wowe ubwo nyine nawe uhita wibona par raporo y'ubwo bwere bw'Imana si byo se kabanza ugatunganya niyo ngingo ibanza niyo ngingo ibanza ubundi yaramubwiye ati ndi Imana ishobora byose itinda kurakara buriya mba naragukubise igihe umenera ibintu ariko kuko ntinda kurakara narakwihoreye ngira nibambi yo ntarigira simba nagutumyeho mba nashatse undi utajya ubimena kuko nabo yababona ugira ngo bose barabimenye se ntabwo bose babimenye yashoboraga rero no gushaka undi ariko kubwo imbabazi zayo irongera iha amahirwe ya kabiri Mose iramubwira ngo uzamuke umusozi uze wayabaje nta kiri buze kuba kiriho tujya turimba ngo ntacyo nzanye mu ntoki kibasha kunshungura nawe yarazamukanye amabuye nyine bubuye ariko ngo agere y'Uwiteka aramwibwira murongo wa 28 watubwiye ngo nuko Uwiteka arongera yandikaho haleluya hari abantu bumva bazajyayo mu iyi minsi muzajyayo azongera yandikeho haleluya Yesu ashimwe cyane nakunze itangazo Yesu Kristo yatanze arinyujije mu bamarayika amaze kuzuka aho twasomye muri Mariko hatubwiye ngo abamarayika babwira abo bantu bari bazindukiye kumva barababwira n'abigishwa barababwira bati yadutumye ngo tubwire mutubwirira abigishwa be ko ababanziriza mu Galilaya ngo niho bazamusanga
ariko mubwire na Petero kuki Petero se habaye iyo insistance ku izina rya Petero nuko Petero hagataho mu gihe kimibabaro ya Yesu Petero yarabimenye yaramwihakanye kugira ngo siritangazo yo yisata muvuga amazina ryari kumworohera kuryitabira yari yarabimenye ha handi yari yicaye arimo hakana ngo mubwire na Petero ko mubontumyeho na wazaza haleluya nawe mumubwire atumva navuze ngo abantu tuzahurira Galilaya ngo agire isore zo kuvuga ngo nge naramwihakanye mubo yatumyeho buri yasindimo nawe yahawe andi mahirwe cyane ko hari n'ikimana hari cyo Yesu yari yaramuvuzeho icyo yakuvuzeho kiracyari ariko kuko hari byamenetse urabanza uje Galilaya nyine muhuri haleluya urabanza ugende muhure urabanza umvi ritangaza uryumvire ugende muhure bahuyuza ikiganiro cyabaye yaramubaje atariko amakuru yawe Simon uracyankunda buri cya kiganiro cya kabiri yaramubaje ati waba ukinkunda Simon Petero no kuri Simon Petero avuga ati mwana rwose ndagukunda Petero numwe mu abantu b'Imana bose ndabakunda bo muri Bibiliya Petero yari yarabanje kujya yihagararaho munsi umwe Yesu arababwira ati ariko Simoni Satani yabasabye kugira ngo abagosore ariko wowe nanakwingingiye kugira ngo ukomere kwizera kwawe kudacogora komeze n'abandi ah Simoni Petero ati ariko uyu mugabo agomba kuba atajya nyemera yaramubwiye atumva ataba ngaba bashobora kuzagwa abanga bureye bati bwa ba Yakobo bande ntiyabavuza amazina ariko byo usoma Bibiliya yaramubwiye ati mwami ugomba kuba ujye unyibesha naha aba bose bagwa jyewe sinzagwa nubwo bakuvaho jye sinzakuvaho ahubwo no mu rupfu tuzajyana kandi magambo yaramubwiye ati mu bagabo wahamagaye ujye umbara ariko yari yanagerageje byibuke buryo yabaje kumufata kameme yarakukuje ntabwo twiyahitanyera ayo makuru murayafite yaraguhitanye hari ku rugamba ntirwari urw'inkota hari igihe urwana urutarirwo kikanga baringa ukarwana urutarirwo hanyuma rero Yesu gutwa gusubizaho Petero aravuga tubanza nibeshye ku ntambara koko watangira kugenda kinyuma nyuma Yesu agahinga ukunda akarenga undahingu arenguka ngo biza kugiye ubwajya kubuta n'umuriro w'abandi hanyuma nabwo atari ku uyu mugabo nawe yaruwo muri babandi Petero ati ashwi ko ni imvugo se tumva rega barakumenya nubwo wakwiyoberanya barakumenya fata uyu muntu ariko arasa n'uwigeze kuba mu barokori ntabwo wigeze ubamo uterekada ko tubona usa n'uwigeze kuba mu basenga Petero atareka ibyo bintu muvuga jyewe ayo makuru shwi ariko Yesu wazutse Imana ishimwe cyane mubo yatumyeho yaravuze ngo na Petero uwo mumumbwirire mubazaza n'abazaze haleluya nawe nzamubone I Galilaya Imana ishimwe ndashaka kubabwira muri iki gitondo ko cyangwa muri aya masaha ko mu mahirwe ya kabiri mu mahirwe ya kangahe Uwiteka Imana atanze nawe uracyarimo reka mbabwire abantu bake bo muri Bibiliya hanyuma dusenge Imana murabizi ko amasaha bafite aho ageze babonye amahirwe bahawe n'Imana harabo Yesu Kristo yahaye amahirwe abigishwa ba Emawusi bavugwa muri Luka ibice 24 murongo wa 13 kugera kuwa 35 burya nabo mukuva muri Yerusalemu basubira Emawusi uyu kuri iki kiganiro bamuhaye yaraje agendana nabo batabizi ariko ngo yumva baraganira ibintu Arabaza atari ko mwabagabo mwe muravuga ibiki
umwe rero ngo yitwa Kleopa ngo arahaguruka ngo arahagarara abanza aramwitegereza ngo aramubaza ati ndatangaye uba muntu ki uba muri Yerusalemu cyangwa urumushyitsi nta makuru ugira ukimugira makuru mujye mugira iki ubwo muri kuvuga ngo nuko ukora hahandi amakuru ni ikintu cy'ambere nta makuru baramubwiye batari ko nta makuru ugira Yerusalemu ibintu byaradogereye isi yarashize nawe uradabagiraho ngo baramutekerereza bati twagiraga umuntu w'Imana batumva c'était du jamais vu nta watagiriye yakizaga abantu atabishyuje yagaburiye abashonje yazuye abapfuye mbese ubwo namwe ni mukuru w'ikiganiro bamuhaye bashaka kumubwira bati usa n'udafite amakuru kabisa ariko ibintu byamubayeho ejo bundi tiyarapfuye bamwishe urupfu rubi tiyari yaranavuze ko azazuka ati nyine ntakunde bati hari n'abagore mu gitondo ati agasozi se kawura bashinyagura ati hari n'abagore ngo babyutse bavuze ko yaba yazutse mu gitondo babyita iby'abagore byari bitarabafataho subwo ntiwari mu kwiko ubwo ntiwari mu kumena iby'Imana no kuzuka baravuze ati hari abagore cyakora mu gitondo babyutse babivuga nta gaciro twabihaye abagore basanzwe bagira inkuru nta mugabo turabyumvana ngo baramutekerereza atega amatwi yemwe bantu b'Imana muziko Yesu ajya atega amatwi acecetse neza cyane ukajya ukavuga mwami ndarakubuze wita kubandi hari ku buntu ndeba agaceceka mana yacu izi no guceceka umwe ngo yigeze avuga ati mwami menye impamvu utansubije menye impamvu nyirinzo mpagaze hejuru gaceceka nuko utigeze ukodesha inzu ayo makuru we yasomyeye ngo ntabwo ubuzima bwa Kigali ubuzi ninde bakubwiye ko Yesu yabaye mu cyaro gusa n'ubupfubyi yabubayemo arabuze iri travaille de ses mains on l'appelait le fils du charpentier yarakoze yarabazaga icyo atazi n'iki utekereza ko amakuru umuha atazi n'ayahe Yohana yaranditse aravuga ngo ntiyagombaga kubwirwa iby'abantu kuko abizi byose none wowe urangura urashaka kumuha amakuru adafite arayafite yizewe kandi haleluya nuko bati nyakubahwa urumushyitsi ubwo nabigishwa ba Emawusi ati none se uwo muntu ubundi byanditswe byavugaga ngo iki atangiye kubagarurira kubaha amahirwe kuko ibyanditswe byari byabavuyemo abahaye andi mahirwe yo kongera kubibutsa ibyanditswe mujye muza mu materano tubyibukiranye ubundi byari byaranditswe gute kuri uwo muntu murimo kumbwira ngo nuko ahera kuri Mose n'abahanuzi ngo abatekerereze ibya Kristo uko yagombaga guca mu mibabaro uko yagombaga kugambanirwa uko yagombaga kubabazwa uko yagombaga ariko akazuka kuko barabimubwiye bati yaravuze ko azazuka ariko nyine in ya l'histoire des femmes haleluya iyo Yesu arimo aganiriza abantu rero baranezerwa nguko abaganiriza bo babivugaga bababaye ariko we ateruye amagambo ateruye kwivugaho abibwira uzumva Imana ivuze iti bwoko bwanjye ndi Uwiteka n'ibibazo wari wazanye wumva bitangiye kuvaho ngo atangiye kubibwira ngo bumva batangiye kugubwa neza mu mitima baranezerwa barafashwa baragendana arabibwiye ababwiye ubuhanuzi bwavuze ibye ababwiye uko uwo muntu ashobora kuba ari we wanasohoje ibyo ngibyo ubwo nyine yarimo abatekerereza ngo bageze imbere ati rero ati njyewe nyine ati nashaka guca ahangaha ati muramuke batora kare tigumana natwe haleluya se wagumanye natwe kurimo kuvuga ibintu byiza munsi umwe Petero aramubwiye atumva nubwo bagenda ufite amagambo y'ubugingo twe ntituzakuvaho nabo baramwinginze bati komeza utuganirize
twari tugeze hari ku ngwino bane natwe ngo binjirana mu nzu ngo amanyagura umutsima eh niba yarazamuye ibiganza agiye gushima bakabona inkovu ngo baramumenye ako kanya misiyo yarayirangije iyo umumenye nyine ibisigaye ni mugendane hereza Yesu icyubahiro ariko haleluya nicyo iyo umumenye iya ya mahirwe yabyaje umusaruro kamumenya ntabwo ukomeza ugima wose ngo barakimirana basubira Yerusalemu kuvuga bati yewe natwe yatubonekeye ya nkuru burya si yabagore bagore mwihamashye nimwe mwavuze bwa mbere inkuru yo kuzuka kwe ntabwo ari inkuru y'abagore abagabo barabihamije bati ye babagore bafite ukuri bamubonye buri bati natwe turamubonye ngo bagereyo basanga ariko nabandi bamubonye wagira ngo niwe wenyine wamubonye ngo baje bashaka kubwira ba Yerusalemu ati aratubonekeye amanyaga uyu mutsima tubona za nkovu ngo basanga nabo abandi nabo baravuga ati natwa ahubwo avuya ariko Yesu ni mwiza abo rero bamaze kubyaza umusaruro mahirwe yo kuganira nawe no kubemerera akabita bapfu ariko arimo bavana mu bupfu bwabo abibwira ngo bakimara kumenya ko ari we barahindukira basanga bera Yerusalemu nuvayo kuko twavuze ngo uri bugeyo kuko hari byo wamenye ikizatubwira kuvuye uzagaruka mubera haleluya kizatubwira kuvuye uzagaruka mu nzu y'Imana warishingiye kintu ugiye gusaba imbabazi ugaruke mu bantu b'Imana byakugendekeye gute genda uhure n'Imana uhure n'abakozi bayo ariko tukubone ngo baragiye basubire Yerusalemu Toma muri icyo gihe muri iyo minsi ngo Yesu abonekera 11 ariko ngo Toma ntiyarahari tubisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana 20:24 kugera 29 ngwaze baramubwira bati umwami avuya tomati barababeshye ibyo ni ukubimena utagiye kubwira abantu b'Imana ko babeshya bari muri icyo cyumba kugira ngo babeshye ati turamubonye avuya tomati mva rero mbabwire mwabagabo je l'ai vu mourir on l'a enterré keretse mwiboneye panakoze intoki ubwo buryo umuntu abarimo kubimena mukandi kanya kuwundi munsi Yesu ngo araza ngo na Toma ahari jambo rya mbere aravuga ati Toma ngwino ngaho koze urutoki rwawe mu kiganza no mu rubavu Toma bivuga Yesu yari ahari yinjira se bamuhaye report na bya bindi uvuga wivugisha mu ntege yarakumvise ariko araguha amahirwe yo kuvuga ngo ngwino ngwino basi una verify Toma ngo akubita amavi hasi Yesu atihaguruka gahunda iriho igiye gukomeza nuko hahirwa bazizera batabanje kubona hereza Yesu icyubahiro kuko warizeye hari abo amahirwe yaguyeho batabiteganyaga igisambo ku musaraba kigomba kuba cyaragiye kimwumva ariko ntikibyiteho gisambo ntikibyiteho rwose ariko bakibambye kigira amahirwe abandi batagize nshobora kubabwira ko hari benshi babambwe ku musaraba ariko batabambanywe na Yesu burya la crucifixion yari isanzwe iriho cyari igihano abaromani batangaga ariko urya munsi specific babamba Yesu n'abandi babiri umwe rero agira amahirwe Imana iratangaje amenya ko ari Yesu babambye wa wundi yashobora kwera nibaga mu biterane Yesu ahari harimo yigisha telefone muzikomereho nabyo biba bihari none se ibyo ni ikibazo ntacyo bitwaye ijambo ntiribora kigumira muri ibyo ariko bakibambye kimenya ko rero kite mukanya uzanyibukire nugera mu bwami bwawe mwami undi ngo yaramututse Luka 23:39 mwaza kuhasoma umusirikare w'i Roma wari mu kazi ko guhagarikira igikorwa cyo kubamba Yesu
niwe bari bahaye iyo misiyo yari umuyobozi w'abandi we uwo munsi akazi ke karako kujya gushyirisha mu bikorwa kuvana Yesu muri Yerusalemu bakajya kumubamba igorogota ariko ngo abonye urupfa pfuye haleluya cyamugabo nawe ndamukunda cyane nawe mu byukuri na mahirwe yamuguye bashobora kuba bamupanze n'uburinza ahandi ushobora no kubona uraho uri mu kazi nacyo bintwaye gakore neza kandi ubu nanjye bampamagaye nagenda ariko naye makuru tuyasangire niburu yatahana warebye uko apfuye niko Mariko yanditse 15:39 avuga ati ni ukuri uyu muntu yari umwana w'Imana haleluya ibyo yabivuze kuko uwo munsi yari yakoze uwo munsi yari yakoze ariko akora muri rya mibabaro ngarabireba ati ni ukuri uyu muntu kandi ugiye ngo urya musirikare yapfuye kubivuga ntabwo abasirikare bapfa kuvuga uribwira ko kuva i Roma kugera i Yerusalemu yari yarabonye impfu nkeya niko utekereza zabaganire nabo yo habaye imirwano uburyo babona byinshi bakavuga biki nta n'impamvu nsoza ndashaka kubereka umuntu wabonye amahirwe akayapfusha ubusa kugira ngo udakora nkawe Yesu ntavuze ati na Petero mumubwira azaze yagiyeyo aramaza turacyankunda urati ndagukunda uragira intama zanjye uracyankunda Simoni Petero uragira intama za uracyankunda Simoni ngo arababara atariko Yesu uragira intama zanjye Imana ishimwe iyo somye mu gitabo cy'itangiriro bice 4:13 harantangaza bagira ngo udakora nkawe tugiye gusenga Imana tangiriro ibice 4:13 haravuga ngo Kayini abwira Uwiteka ati igihano mpanye kiruta icyo nakwihanganira 15 Uwiteka abwira Kayini ati nicyo gituma uwica Kayini azabihorerwa 7 kandi Uwiteka ashyira kuri Kayini kimenyetso kugira ngo hatagira umubona akamwica 16 nuko Kayini ava mu maso y'Uwiteka atura mu gihugu cy'Inodi mu ruhande rw'iburasirazuba rwa Edeni kandi Kayini atwika umugore w'indabyara Henoki yubaka umudugudu awitirira umwana we Henoki ushaka kubabwira ijambo rikomeye hano nararisomye numva rirankomereye numva naribwira abantu b'Imana muziko Kayini ishyari ryamwugarije Uwiteka akaza kumuvugisha isomye 4 niko havuga Uwiteka aramubwira ati Kayini ubabajwe n'iki shimye amaturo yabiri birakubabaza wowe nukora ibyiza ntuzemerwa ubwo yo samahirwe Imana yari imimo imuha namakuru yizewe iti byaha byakwatatse be careful watewe nunesha nta kibazo Kayini yaratsinzwe ngo buke yoshya muri umunawe bajyana ahantu ngo aramwica Uwiteka arabanza arabyihorera bukeye Uwiteka aragaruka nkuko nawe ahora kugaruka atari ko wakwihana ijwi ry'Imana ntagiye ritakubwira wakwihana aramubwira ati ariko Kayini uraho Kayini turaho nta gakuru kabiri ugira ngo Uwiteka nuko ataraza aho abera ari nta makuru yabiri Kayini atari ko tatangaye ke ntabwo ndi umurinzi wa murumuna wanjye ayo mahirwe yarayapfushije ubusa Uwiteka aramuhana amuhanye Kayini yari agifite nanone kuvuga nkuko nawe ugifite kuvuga ariko avuga ibidakwiye aho kugira ngo abwire Imana ati wambabariye narabikoze mbabariye Kayini agabanyisha igihano aravuga tuwite umpanye igihano kiremereye umva nawe aho kwihana aragabanyisha igihano wakwihanye aho kuvuga ngo mana ngo cyakora ngo ntuzantwike ariko uzampanisha ikindi uragabanyisha igihano kubera iki wakwihanye Kayini aho kwihana yagabanyishije igihano
muze gusoma rwose waravuga ngo umpanye igihano kigoye witeka ati kiragoye noneho ndadohoye udohora ubwo ntiyanababarira koko ariko amatwi ari mu rupfu ngo ntiyumve ihone udohora ntiyanababarira ntiyavugiye Mose ngo ndi Imana yibambe n'imbabazi igirira abantu imbabazi kandi nkatinda kurakara Kayini bibiri yavuze ngo nuko ava imbere y'Uwiteka ndashaka kubabwira ko hari abantu bavuye imbere y'Uwiteka bananiranywe nawe ngo aragenda yubaka n'imidugudu ayitirira abana kuba business zigenda ntibizaba kanje hari abo zigenda ariko baravuye imbere y'Uwiteka bananiranywe c'est dommage ariko uyu munsi wakwisuzuma nange nkisuzuma uyu munsi nakwemerera itangazo rivuze ngo warabimenye ariko witegure ejo uzongera uzamucyo nsange nzongera nandikeho wakumvira irijwi uyu munsi simara yikuvugana nawe uyu munsi numwuka w'Imana uvugana nawe ngo bamarayika baravuga ngo mubwire abigishwa ko bazamusangayo ngo ariko mubwire na Petero mubwire na Petero na wazaze ye guheranwa n'ipfunwe ye kwiciraho iteka ye kuvuga ngo nge naramwihakanye buriya ntabwo nge byanjye nawe byarangire no mumubwire na wazaze ndashaka kukubwira ngo nawe ngwino tugiye gusenga Yesu atugirire neza byaramenetse birashoboka ariko kandi itangazo uyu munsi riravuze ngo wibarize amabuye asa na ya mbere witegure uzuko witegura niba utabizi uragisha inama abakozi b'Imana hanyuma uzongere wigere Imana iravuze ngo nukuri nzongera nandikeho nzongera nandikeho katwubika imitwe yacu dusenge Imana reka dusenge Imana muri ibi byiciro ndashaka gusengera abantu bumva pe aho kugabanyisha ibihano warumaze iminsi nawe ubwawe umutima nama burya umutima w'umuntu uratangaje wicira urubanza uvuga uti Imana ntabwo wanyemera nararengereye oya tangazo ry'uyu munsi riravuze ngo wigabanyisha ibihano ihane hari umuntu ushaka kwihana ngo azamure ibiganza ntabwo tukubwira nsenga Imana ngiye gusaba noneho nababimenye umuntu wese yumvise warukijijwe uragwa burya byaramenetse warukijijwe uragwa burya byaramenetse ariko itangazo riravuze ngo nukuri ni wemera ukaza ndongera nandikeho nta bantu basubiye inyuma ngo baze tubasengere muri aba niba hari abahari niba joining iyi group bantu bari bakijijwe bagasubira inyuma ku mpamvu zinyuranye ntagiye kurondorana barahari bantu karibu komera mashyi Yesu ni munyaruke bantu bari bakijijwe ku mpamvu zinyuranye mukaba mwarasubiye inyuma mukagwa mukava mu byizerwa munyaruke dusenge Imana munyaruke umwami Imana ahimbazwe hari nabandi bashobora kuba baragiye mu ntege nke akavuga ati sinaguye ariko mu byukuri naragabanyukiwe ntibikindyohera abona bo turabasengera reka nubundi ningingiye mushumba Kamanzi asenge Imana ku bwa bene data bakire Yesu umwami n'umukiza ndetse nabagarutse bari baraguye mana mu izina rya Yesu Kristo tuguhaye icyubahiro uyu mwanya turagushimiye tugushimiye kuko wadusuye unyuze mu ijambo ryawe ijambo ryawe mwami ntirigenda ubusa risohoza icyatumye riza tugushimiye gukoresheje umugaragu wawe kandi turagushimira abumvise bakumvira bagaca bugufi imbere yawe bakabona ubukene bwabo mu mitima yabo mu bugingo bwabo mu mibereho yabo bakaba baciye bugufi mwami natwe turabasengeye turasabye ngo amaraso ya Yesu Kristo abeze rwose abakureho ibyaha byose imbabazi zawe zibagereho bumve ihumure rivuye mu ijuru
kandi amajwi yabaregaga aceceke ahubwo bumva ijwi ry'umwuka wera mu bugingo bwabo turakwinyize mana ngo bafashe ubagirire neza guhera uyu munsi bafata icyemezo kidakuka cyo kubana nawe no kugendana nawe turabasabiye mwami ubaho umutekano uvuye mu ijuru ubagirire neza urakoze mwami ntawigeza gusanga ngo agenda amara masa ntawigeza gusanga ngo abure kugirirwa neza nawe turabasabiye mwami ubaho amahoro ubaho umutekano kandi ntiwasubiye inyuma nawe wese wumvise ijambo ryawe umugaruza ineza yawe kandi afata ibyemezo byo kubana nawe akaramata turagushimiye mwami kuri kumwe natwe kandi usoza imigambi yawe iteka ryose tubisabye imana mu izina rya Yesu umucunguzi wacu amen.